Ibi bikoreshwa mu kurwanya inkongi y'umuriro, ntabwo ari ukurinda umuriro. Icyo kirumvikanye. Ni bangahe ku ijana mu Banyarwanda tuzi gukoresha ibi bikoresho by'ubutabazi bw'ibanze igihe tugeze mu bibazo? Ntaho turabona babikoresha, nta mahugurwa yabyo twitabiriye. Tubibona biri aho bimanitse tukitambukira. Gusa icyo tuzi nuko bishobora kuzimya umuriro. Nzi umuntu ushobora guterwa n'umuriro haba mu rugo iwe cyangwa ku kazi, akarwana na kizimyamwoto ashaka kuzimya umuriro ukiri muke bikanga. Agakanda bikanga, akongera agakanda bikanga. Kumbe yibagiwe gukuramo agapini, akantu kameze nk'agasumari kaba kari muri joint hariya dufatira. Inzi karindishya yose kubera ko atigeze abona ubusobanuro ku mikoreshereze yabyo. Niyo mpamvu njye tuzabana mu bijyanye n'iby'ikoranabuhanga byose, nkusobanurira umumaro, ubwoko bwabyo, uburyo bikoreshwa ndetse n'uburyo twabibungabunga. Ese bigoye bingana iki kuba wasimbukira kuri YouTube channel yacu ukareba iby'ikoranabuhanga dusobanura, ugakora subscribe nk'inkunga yawe, urandikamo ijambo Tech Zone Rwanda. Video yose urayisangaho. Niba ubibona neza, izi kizimyamwoto ziratandukanye. Imwe yanditseho CO₂, carbon dioxide. Indi ni powder, produit chimique. Biba bimeze nk'ibifu ariko byose bigakoreshwa mu kuzimya umuriro. Reka turebe noneho. Ni umuriro umeze ute dushobora kuzimya dukoresheje carbon dioxide? Ni umuriro umeze ute se kandi dushobora kuzimya dukoresheje kizimyamwoto ya powder? Mbere yuko dukomeza, banza wumva aka kantu. Kugira ngo umuriro wake ukenera ibintu bitatu: fuel, cyangwa se ikintu icyo ari cyo cyose cyaba intandaro y'umuriro; heat, aribwo bushyuhe; ndetse na oxygen. Hanyuma impamvu dukoresha kizimyamwoto ya carbon dioxide ni ukugira ngo twice ya oxygen iri mu muriro. Bisobanuye ko tuba tuvanyemo kimwe muri bya bintu bitatu by'ibanze umuriro ukenera kugira ngo wake. Tukimara kwica oxygen, umuriro uhita uzima. Kizimyamwoto za carbon dioxide dushobora kuzikoresha ku muriro uri ku rwego rwa class A. Wa muriro ushobora kwataka imbaho, impapuro, imyenda cyangwa se amaplastike. Ariko nitugera ku rwego rwa B, class B, wa muriro ushobora guturuka kuri flammable liquids, ibisukika nka gasoline, essence, amavuta ndetse n'ibindi. Aha ni byiza ko twakoresha kizimyamwoto ya powder mu rwego rwo kurwanya umuriro mu buryo bwihuse. Tukagera ku rwego rwa C, class C, umuriro ushobora guturuka ku bikoresho by'amashanyarazi, electrical equipments, amashanyarazi. Gukoresha powder birizewe kandi birabangutse kurusha uko twakoresha CO₂. Ni kimwe no kuri class D, umuriro ushobora gufata bimwe mu byuma byoroshye kuba byafatwa n'umuriro mu buryo bworoshye, nka titanium, magnesium cyangwa se lithium. Reka dukoresha ibikoresho by'ubutabazi bw'ibanze, ariko nanone ntukabikoresha winjira mu muriro nyamuneka. Bikoresha usohoka uvamo. Niyo mpamvu mu mazu menshi uzasangamo utwapa tukwereka aho ushobora gusohokera mu buryo bworoshye igihe habaye ibibazo nk'ibi. Komeza udukurikire hano kuri Tech Zone.